Ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro mbagezaho kandi birubaka cyane mu gihe ufite umukunzi cyangwa se wifuza kugira ngo ugire umukunzi. Uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibintu bitandatu bikomeye cyane wowe musore, niba ufite umukobwa murimo murakundana kano kanya ukaba wifuza uti ndashaka kugira ngo abe uwanjye. Ibintu bitandatu bizaga ufasha gutuma umukobwa kwiyegurira burundu adaciye iruhande ni ibihe. Reba video yose kugeza irangiye, ni ibintu bitandatu. Ikintu cya kane cyo kirakomeye cyane kuko nukitondera iki kintu kizatuma urara umwegukanye utagiye kure. Ikintu cya mbere rero ni kihe iyo ushaka kugira ngo umukobwa mu byukuri akwiyegurire? Dore icyo ukora ni iki. Uyu mukobwa rero azabanza yitegereze kuri wabwa ati ese uyu muntu afite ikintu akunda gukora buri munsi kimunezeza. Muri make azabanza yite kumenya umunsi wawe ubuhagaze gute. Rero wowe musore yibushaka kugira ngo wegukane uwo mukobwa, banza umenye uti ese umunsi wanje ubuhagaze gute, niki nkora buri munsi gishobora kuba gituma ntangira umunsi wanje neza. Urugero ushobora kuba wabyuka buri gitondo ukavuga uti gahunda yanjye ikinshimisha igituma umunsi wanjye ubaho neza buri munsi, nuko nshaka kuba nabyuka buri gitondo nkakora siporo cyangwa se nkasoma ibitabo cyangwa se hari ikintu ushaka kuba ufite ukora cyihariye mu byukuri gitandukanye n'icy'abandi. Uyu mukobwa ashaka kuba abona nicyo kintu cya mbere nakubwira gishobora gutuma aba akwifuza umunsi ku wundi, kuko abona yuko ukora ikintu ukunda kandi ukora buri munsi buri munsi. Icyo rero ni ikintu cya mbere abakobwa akenshi bitegereza iyo bashaka kugira ngo bakwiyegurire bagukunde by'ukuri. Iyo umukobwa yabonye yuko wikunda kandi wishyira imbere, nta wundi muntu uzana gushyira imbere mu buzima bwawe, iki ni ikintu nakubwira yuko kibakora ku mutima cyane, kigatuma mu by'ukuri agira curiosity yo kumenya umunsi ku wundi, kuko abona ati uyu muntu ko mbona mu by'ukuri yiyitaho, ko mbona niyo ntamuhamagaye cyangwa se ntakoze iki n'iki atazana amahane cyangwa se ngo ibintu bibi ntambara. Iki kigatuma akwibazaho umunsi ku wundi, kuko abona yuko mu buzima you know nubwo mushaka kuba muri kumenyana kano kanya mbere yuko mutari muziranye, ubuzima bwari buriho kandi yari ariho neza. So icyo ni ikintu rero nakugira yuko iyo umukobwa yakikubonyeho mu byukuri bituma agukundaho umunsi ku wundi. Ikintu cya gatatu gituma umukobwa mu byukuri agukunda cyane akakwifuza umunsi ku wundi, iyo ufite umurongo ugenderaho mu buzima. Ahangaha navuga yuko hari limite y'ibintu mu byukuri ugenderaho, hari ibintu ubona ako kanya ukabishyiraho akadomo, ntabwo uri wa muntu ucecetse. Niba hari ikintu ubona kitagenda neza ukizana ako kanya ku meza mugahita mukivugaho, bitari ibintu byo kubika cyangwa se guceceke. Iyo umukobwa rero yabonye yuko ufite uwo mutima wo kuba utaceceka cyangwa se hari ikibazo cyabaye ntukivugeho, ibyo ni ibintu bituma akuzaho cyane, kuko avuga ati ejo cyangwa ejo bundi ni inkuru ikosa ashaka kumusora kandi ubuzima bwacu bugakomeza neza. So iyo rero ni navuga ko ari karite nziza cyane ku musore, iyo ufite ikintu cy'ikibazo ubona ko kitagenda mu mubano wanyu, iyo ubona yuko kitagenda ukakizana aho ngaho mukakivugaho kikarangira, ni karite nziza cyane abakobwa iyo bakubonyeho bishimira cyane. Ikintu cya kane ahangaha nababyiye rero navuga yuko iyo umukobwa yakikubonyeho mu by'ukuri, niba hari ikintu cya navuga gituma kwegeraho cyane, ni iki kintu cya kane. Iyo mutangiye gukundana wowe musore ukasa nkaho umuhaye umwanya we aho kugira ngo wigaragaze cyane cyane muri urwo rukundo, bizanemo umuvuduko mwinshi cyane, ugasa nkaho ushaka kugira ngo umuhe umwanya wo kugira ngo mumenye ku ruhande rwe ndetse nawe akumenye ku ruhande rwawe. Icyo ni ikintu kinezeza cyangwa se gituma umukobwa akwiyegurira cyane cyangwa se agukunda cyane. Iyo ukimara kumenyana n'umukobwa ukumva urashatse kugira ngo
ako kanya muhite mubikora official mubishyire ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mubivuge mu bavandimwe cyangwa se you know bibe bya bintu byihuse bitamaze kabiri abakobwa kenshi bibaca intege kuko baba babona uko bijemo muvuduko mwinshi cyane iyo rero umusore ugendesha ibintu buhoro buhoro kugira ngo ubashe kumumenya nawe abashe kukumenya ni ikintu kibanezeza cyane aha rero usanga abasore benshi bakora ikosa rikomeye cyane iyo ufashe telefone ugahamagara cyane ukabona yuko umukobwa atangiye kugenda agabanya uburyo mwaganiraga ukabona biri kugenda bigabanyuka nicyo kibazo cyo kuba habayeho ikintu cy'umuvuduko mwinshi cyane mu rukundo rwanyu so iyo rero wabigabanyije bituma umukobwa mu byukuri afata umwanya wo kukumenya ndetse nawe ukamumenya ejo cyangwa ejo bundi ukabona arakwiyeguriye ikintu cya gatanu aha nikiye iyo uri umusore mu byukuri uburyo wigaragaza imbere y'umukobwa uburyo abakobwa cyangwa se gitsina gore uburyo twebwe tugaragaza amarangamutima yacu akenshi ni muri emotion uburyo wigaragaza cyane ku mukobwa bituma habaho ikintu cya connection ikomeye cyane bitewe nayo marangamutima wamweretse rero niba utari wa muntu utomboka cyangwa se uvuga nabi cyangwa se telefone ntiyafashwe cyangwa ntihabayeho ntago mwahuye cyangwa se yishe gahunda ugatomboka cyane kuri uwo munsi ukabona yuko ibintu byose bibaye intambara umukobwa bimuca intege cyane ugasanga yuko kuba yakwinjira mu rukundo kenshi bimugora cyane so ni byiza rero kwirinda kugira amahane ndetse no kumenya gukora ikintu kuforma emotion hagati yanyu kugira ngo connection yanyu ibeho neza ikintu cya gatandatu hano rero narangirizaho ni kiye iyo umukobwa yabonye yuko mufite vision imwe intumbero imwe mu byukuri nta kabuza aguha urukundo rwe kuko abona yuko hari ibintu byinshi muhuje ankome urugero niba uri umuntu ukunda ikintu runaka nawe ashobora kuba gikunda urumva nta kabuza ahangaha byanga byakunda muraza guhuza muri byinshi niba ufite ikintu inzozi runaka ushaka kugira ngo uzagereho ukabimuganirizaho ukabona yuko abigushyigikiyeho nta kabuza mu by'ukuri icyo ni ikikwereka yuko nuna mubwira uti dukundane kano kanya nta mpamvu yo kugira ngo yange kuko abona yuko mufite intego imwe cyangwa se intumbiro imwe nibyo bintu rero bitandatu nagira ngo mbabyire mu by'ukuri bituma umukobwa agukunda umunsi ku wundi akumva yuko yakwiyegurira mukabana akaramata niba rero nawe ufite ibindi aho hasi muri comment ubinyandikire kugira ngo nabaza kureba iyi video babashe kumenya ibyo bintu bishobora gutuma umukobwa akwiyegurira umunsi ku wundi naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.